Aba ni abapiyaniste bazi gucuranga igisimba neza mu Rwanda cyangwa se mu Kongo. Dufite piyaniste Nzungu ukunzwe mu gucuranga igisimba, tukagira piyaniste Bea akunzwe ku gisimba, tukagira piyaniste Musabwa nawe azi gucuranga igisimba kandi turamukunda cyane, tukagira piyaniste Aimable dore nawe azi gucuranga igisimba neza, tukagira piyaniste Olivier nawe azi gucuranga igisimba neza, tukagira piyaniste Trésor azi gucuranga igisimba neza kabisa, tukagira piyaniste David nawe azi gucuranga igisimba neza ndetse arawuzi cyane, tukagira piyaniste Nzabakiza nawe arabizi gucuranga igisimba, tukagira ndetse na piyaniste Sinzira nawe arabizi gucuranga igisimba neza cyane, tukagira undi bita piyaniste Moses, iyo nawe azi gucuranga igisimba ndetse arakunzwe, tukagira na piyaniste Zimurinda nawe azi gucuranga igisimba neza, azi gusoreza kuri piyaniste Munyurwe ndetse n'abandi benshi. Basubscribe kuri Gospel Site Shyogwe channel ndetse kugira ngo uzakomeze kubona n'izindi video. Thank you, Imana ibahereze umugisha.